mani ndagukunda kandi nonjya nkukurikirana kuri TikTok ya Kiss FM nakona uri mwiza we uzi ko tujya gusa tujya gusa nuko nyine ndashaka gake ariko nanjye urabona ko nanjye ngaho shushanya ukuntu usa numve niba dusa nyine urabona ko ufite akabe kari mwayeni karinganiye wowe ukandusha gakeya nanjye nyine mfite amasoso nyine ameze nk'ayo yawe na vorofote nanjye se mfite 0 naraziho yandimo byose mba mbikurikirana nkakuzuza shoke urambeshye ntabwo ari nkongere ariko baraye nukuri rwose mani sawa rero shoke mu buzima urakaze cyane sawa reba n'utwo dufose dufite sawa rero akazi keza turi kumwe imbavu zanjye mana yanjye sawa shoke 102.3 Kiss FM with Antoinette 10 a.m. to 2 p.m. 102.3 Kiss FM with Antoinette 10 a.m. to 2 p.m. ndagukunda uko nafashe akari kose kawe nkumva n'ikiganiro cyawe wagishoje niko kansinzira yo shiti yanjye usinzirira ku ijwi ryanjye yawe ndisinziriraho none se nta mugore ufite nawe ndagukunda cyane urakoze cyane ndagukunda nawe nyine bitashoboka none bitanigira inama yavuga ati se ahungu Antoinette wamubyara akazambyara mu butisimu n'iki none se njye nakubyara mu butisimu ko wabyarwa n'umugabo Antoinette we karame ntacyo ngewe ntacyo niwe uzambyara ubwo amategeko sinzi uzahinduka urashaka ko mba mama wawe yabaye ahubwo 102.3 Kiss FM with Antoinette 10 a.m. to 2 p.m. Allo Kiss FM. Allo Kiss FM. Wiriwe neza. Meze mute. Tumeze neza. Turavugana nande? Nani Jean-Claude urashaka iyi ndirimbo? Ndashaka indirimbo ya Bruce Melody. Yitwa gute? Ntabwo nibuka. Ndirimba twumve. The Kiss FM takeover. We take control. Cyuzuzo mu cyongereza ni gushya. Compliment. Wow. Naho se ndibyari. I'm no longer pregnant. Kiss. Ibaze uramutse ushobora guhimba ubuzima bwawe uko ubwifuza. Ese wakwifuza kwibona umeze ute? Wakwifuza kwibona umeze ute? Burya ako kantu nako karafasha ku iyo shusho. Burya iyo utazi naho ujya, aho ugeze hose ugira ngo niho wajyaga. Iyo utazi aho ushaka kugana, aho ugeze hose uhita ufunga amaferuti nagezeyo. Ariko iyo uzi aho ushaka kugana biragufasha kuguha buri munsi impamvu yo kubyuka no gukomeza kubiharanira. Ubwo rero byuka ubiharanire, byuka ugerageze nanone. Good morning. The only way to wake up. Waramutse. Wake up with Kiss FM. Bangize nyandavuze ntariko sha. Reka nijajare nanjye wenda mpindura ikinyabiziga. Banavuze nti iki ngiki reka nyitange mba ndahinduye. Noneho ubwo mbangize nya mbafashe ikariso yavura. Ikariki? Ikariso yavura. Ndakakwanga. Kimwe bambika vura. Okay. Urakireba kugira ngo nyine iryohe imere neza. Nafite ikariso nziza. Yavura nziza cyane. Amayo jaune nziza cyane kabisa. Ndavuga nti ikariso sinayitangana ni imodoka. Ndayifata ndavuga neza yambeke yindi. Ije rero iyindi yaje ifite vura ifite amabunangana rike. Abandi bantu numva badakwiye kuba bari mu buzima bwanjye. Abantu bambaza iki kibazo ngo uzarongorwa ryari? Ahubwo se ni ryari we? Dore ni nkamwe nagishaka. Abo singi bashaka mumbare mu mahoro. Urumva? Mundeke. Uzajya kubura iyo gahunda nta mafaranga twifite intwererano. Your number one hit music station. This is what you wake up for. Kiss FM.
undi mwanzuro nafashe nubwo ugoranye no kurangiza amashuri nukongera ukabyara oya no kurangiza amashuri ako nongeye nkabyara se nawe nyanka batama kandi kanasha batemo yego abakobwa babiri n'undi muhungu umwe kibazo rero ukubona se wabo bana